Je ne sais pas si tu es un homme. Yes, reka nizere ko umeze neza udukurikirana umunsi ku munsi ukoze subscribe n'ugushimira cyane aho utarayikora iri mwanya kugira ngo uyikore ijye ibasha gukurikirana ibiganiro byacu bijye bitandukanye kamera mpamvu mfatira kino cyapa kugira ngo abantu babone aho tugeze. Rurindo district niho tugeze ku karere ka Rurindo uko muri kubireka ku mashuri yacu agiye atandukanye tugana mu bice bigiye bitandukanye tubashakira inkuru ziba zigeze zitandukanye cyangwa tubashoboza ziba zigeze zitandukanye Ngarama Primary School niho tugeze aho ngaho ni munsi ya karere ka Rurindo yakamubuki hanga tugeze bahita Ngarama Primary School twerekezaho bita Nyirangarama mukanya gato turaba dusesekaye Nyirangarama okay nuko rero dutangira twinjira muri show zacu ziba zigiye zitandukanye mu bice biba bigiye bitandukanye murabizi ndi bucece mu gace mu bice bigiye bitandukanye amanywa nijoro izuba riva imvura igwa turakora cyane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane nimba ushaka kwishima rero ushaka kugira ngo unezerwe cyane ibintu byawe bibashe kugenda neza cyane cyangwa ushire stress wawe uri iburengerazuba cyangwa uri mu karere ka Rubavu cyangwa Irubavu muri rusange aho bakunda kwita ku Gisenyi murabizi ko abantu benshi aba enjoy zitandukanye mushaka kwishima cyangwa kuruhuka no mu mutwe nyarukira kuri Amazing Beach na akabari keza cyane cyangwa bar nziza cyane irimo byinshi bigiye bitandukanye biba bimeze neza cyane fi yaho irivugira ndetse n'ibindi byiza cyane bimeze neza cyane ubundi ukajya mu mazi ukaruhuka mu mutwe yakamwana na nzovu ibindi byose baba basobanura nibo bagabo bo kubihamya ni nabo turi kumwe ubu ngubu ngo basohokeyeyo tugiye kugera kwa Nyirangarama mu kanya basohokeye kuri Amazing Beach nabo bagiye gutangirira weekend turi mu cyumweru mo hagati reka ntangire kuri Gasori Pacific umeze neza eh bana umeze neza na mahoro nderekeye Rubavu rwose ebana bakobwa muri Rubavu munyitegure rwose umukobwa mwiza uziko rwose afite size durira bamba niho ndara durira bamba rwose ubunda manutse mfumba atari rwose singangira igisenyi ngo niraze mushango nyamanuka n'abanyakigali muwari Amazing Beach rero by'umwari ko boss waho cyo nababwira cyo n'abakozi baho ngo Amazing Beach ebana muntegurira ifi nziza iryoshye abatari bazi rero ngo Amazing Beach ebana hari ubwato uratembera mu kiyaga cya Kivu ebana ugatembera ifi yawe ndakubwiye ngo irivugira nkuko sawa sawa yabivuze ifi yawe ndakubwiye ngo n'uburyohe niho ruzingiye ndakubwiye umukobwa wese waya nubwo yaba ari master ntago amurarana ubusa ukuri kwima iri afi ndakubwiye ngo irivugira serious irivugira cyane so nitwa Gasore Pacifique inyanja y'amahoro abenshi muranzi ubu ngubu rero nkaba naje kwiyakira hano Amazing Beach ku mashyuza ni Rubavu hano Gisenyi ni ahantu heza hameze neza hari ifi nziza iryoshye muntu waba uturutse agane
ushaka kwiyakirira hano ku mazi ku Gisenyi kabisa, ndakubwiye hano amazing shoe ku mashyuza amazing beach. Nahanga urabona ko mvuye no mu mazi uroga hari ubwato urumva bakagutembereza ikiyaga cyose ebana antuka vrema muntu utaziyakirira hano ebana poteza mujye mwishima mukiriho ubuzima ni bugufeje tuzapfata ubisige. Nzovugira icyo babwiye nange nitwa Bahizi Venosti Nzovo alias Maître Nzovo. Nange ndi hano Igisenyi ku mazi Amaze Beach hano ku mashyuza hano haba isamake iryoshye cyane, isamake no ya mbere. Noneho bagukora agafiriti, noneho bagukora ibyo bita micupu, ibintu byose birahari kuko bakurobera isamake bayivanye mu Kivu bakayivanamo ihiye ugahita uyidama mu mavuta ugahita uyidama. Buri wese waba ushaka no gutembera mu kiyaga cya Kivu baragutembereza antuka vrema muntu uturutse Kigali, muntu uturutse hehe mu ntara zose zo mu Rwanda. Yakirira hano Amazing Beach ku mashyuza n'imbere ya Brasserie Gato Kido. Turi mu modoka, niyo mpamvu turi kuvuga muri kureba urugendo rwo mu muhanda turimo tugenda. Nzovu, umeze neza? Shaniwane nangu urasohotse ugiye kuri Amazing Beach? Oya, uzi uyu muhanda naherukaga kunyuramo igihe twajyaga tujya aho yaka ikaritsiye yavukiyemo cyane, icyo gihe mperukirayo. Ariko nanjye ndimanukiye mvuye i Kigali ngiye i Gisenyi, ungeze mu kae ka Rulindo ndi hafi kugera kwa Nyirangarama. Ndabwira abantu b'i Gisenyi ku naje, ndabwira abakire abo kuri Amaze Beach konsovu niziye wiseka wiseka ya kamwa. Ndabwira none nimba nzongera natembera mu bwato, nimba nzongera nkanywa kiriya Kivu kuko ubwo mperuka nari mpfuye. Narasomye narasomye akadakarabyimba byese turebye. Ariko yakavuga kurushije koga. Yaka urabizi yaka yabaye umusirikare ashobora kuba na cya Kivu yara cyose da. Nimba yari ingabo yo mu mazi yakazi koga, azi koga Ngarama, azi koga Magaze, azi koga yubitse inda. Yakamwana azi koga se turebye magnifique. Azikoga se turebye magnifique gasore international. Ngo se turebye magnifique gasore international. Ok, Nzovu nabo bagatambitse bakantu ko kugira ngo dusetse, kugira ngo tugende twishimye tunaseka. Murabizi ko ibintu ko ari sawa tugomba kubakubita izo show, rero mukagenda mureba ukuntu biba bimeze. Mukaya tugiye kugera kwa Nyirangarama, turagera kwa Nyirangarama duhagarare tuvemo. Bayaka Banzovu n'abandi bavandimwe bagende bafate ako kugenda barya mu modoka, naho dore ko baba duteguriye byiza biba bihari. Tuba twakoze urugendo, tuba tugomba gushyira n'akantu mu nda nyine umuntu akagatambikamo kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza, uburyo bukomeze kumera neza cyane. Bari kumwe na Muzungu niwe ubudutwaye. Niwe ubudutwaye turi Muzungu rutukutuku cyangwa ni umwirabura bita Muzungu. Tugeze ahantu Nyirangarama, ariko Nyirangarama ni umuntu wagafashe kabisa, wafashe byose aka karere ka Rulindo, afitemo ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Tugeze ku gashya, ni agashya. Ikintu mbonye hano Rulindo, nakubwiye hagiye kwera ikintu bita ikirayi. Umenya bazagaburira Kigali yose n'izindi ntara. Hari ikirayi mbonye hano munsi mu gishanga. Ikirayi kizavanga kizaba kirenze cya Musanze. Tugeze ku rwibutso, cameraman turebeshezeho kamera hano urwibutso agashya, tugenda gake gake. Tugeze kuri primary school Tare. Akacu, akarabo, akandi, akaryoshye, menya ari urusindano, akagufu, ak'ingenzi yampaye nka ibintu byose. Kora ngo n'udushya rero twanye turi kuri Nyirangarama kugira ngo mwagiye mutwumva ibana ako afite kose n'utuje tujye dutandukanye. Akagari ka Nyirangarama na sitasiyo mpaye nka data. Bafite n'ikibuga cyiza,
bankura magende nkabanza nkabacenga nkabereka ko ngiye ndu mwana w'ikigari ngiye kuvuna utaragera igisenge kumina mu Kiyovu Sport Kiyovu Sport oh yes aka yaka ibintu by'imipira ariko dore hari hepfo barabari kwidumbaguza ra aba Kiyovu yakuguze muri tenseri Yamuze amwe muri tese rwende tese n'icyo ngo akinaga muri tese rigise turahageze kudufatira ambiance ya cyangwa ibikorwa byaho dore ko kuri nyirangarama haho byinshi bigiye bitandukanye ko tujye tubisoma mu mashomwa yagendaga mu bibona uko niwe bimeze parking batwerese y'ibikamyo mugira amahoro ibintu byinshi cyakandi ibintu byinshi cyane ndetse cameraman nagira ngo kuhabereka ku mashusho yacu noneho rero turahagarara tubanze tuganireho gatoya ubundi mubone kujya gufata akantu tuganize ku bantu baba badukurikiye uretse gato utere kamera neza mu byahasi ibyo byaba byiza aha gutya yakamuvemo rero tuganire kugira ngo hagara tuvemo cameraman abanze ave mu bundi tuganire tubereke ibyiza byo kwa Nyirangarama nzovu uretse kugenda tubanze twereke abantu agara yaka agara tu kamerama reka twiganire ku byiza bya Nyirangarama nkuko muri kubibona yaka hano urafata gakimana abantu ni ukuvuga ngo ngiye ikintu nkumbuye hano kuri Nyirangarama nkumbuye akaburusheti ka hano n'ikirayi ariko gashye nabonye hano ikirayi cya hano ntabwo bajya bagisaturamo hagati ntabwo ari bya birayi by'ikigali basaturamo nuko utaza agasambusa kawe k'inyama noneho cyangwa keke meze bite se metero urabona hano Nyirangarama urabona ukuntu aba hasa neza vuba ebana umuntu uvuye ikigali uvuye za Rubavu ni ahangaha rwose niho ufata akantu k'akaji wafata akaburushete wafata icyo ufata cyose ibintu byose biba bihari agasambu warumaze iminsi kitwa warumaze iminsi sinda none ubugahunda ufite ngo niyo kwinkora akantu k'akaji atagira n'umuntu ugira ngo do pineapple rwose ko ngiye iyo nafashe pose mba nafashe pose niba ari iminsi itatu nita aho igisenyi wava nta gacupa nkweye kandi tujye ku ruganda rwa burarirwa ntitugiye mashyuza se buraseri wari mu bantu ngo bakatuzaga ngo inzoga ngo zigabanuke za peti imitsinyi ngo zarahenze wa musaza mushuti wanjye ngiye musuze musuze papa wanjye I'm a fresh. Mama Shafi, nanza ko afite umugabo si mudama ukamusaba yabwiye umugabo ngo ntago yamushatse ahubwo murabakiriya uwatanze yundi ubwo nyine urihangana umugabo ngo nzo ajijisha ngo nzo fundi musaza we ngo mvuka ikibeho none se yaka nawe ejo bundi mfite amakuru ko wagiye ngo
ugiye ahantu duma ngo amafaranga yose barayatwara ya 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 rwose sawa sawa yabyo bintu byinjiremo ibyambaye hose duma ni birebire ndacyabi planninga neza uburyo nzabibashyirira hanze ku mugaraga oya nibanga nibanga kabisa eh nzaza kubyina kwa Nyirangarama muri Expo igiye gutangira rwose abashaka iminywere muri Expo kwa Nyirangarama byose biba bihari hari agashya hari akabanga ibintu byose biba bihari hakaba n'urwagwa bita akarusho urwagwa bita akarusho ngavu warayo usinze zafuranze gawe ntanze gawe nakanose kame ko nina nwe akanonese kame ndavu ukaburi kuvugira eh ukaburi kuvugira mu gatuza gutyo ndu umusore nyi ndi umusore usinze rwose bina ariko gusinda na cyakiri maru ndasinda se nawe niyo mpamvu usigaye ugenda na kaji wajye ufata pose nkanjye ndovu wakora pose n'umwe ngiye kwifata kwa Nyirangarama nanjye ndanywa ka akaji jise cya yakaji cyangwa uranywa kantu ko gasembo ariko sha wakwinywera karusho wakwinywera karusho karusho ko karakugaragura akarusho wo kuri Nyirangarama izina ry'Imana karakugaragura Nta mujura wayege agenda mu makwastere rero hari gishora gutinda hari akumbabura utegereje brochette imodoka ari kagusa ndi umusaza abashinzwe secrete yahanga eh iyi bana imodoka yifite secrete bagenda full spirit wazatse wazatse ntuza Nyirangarama akazi ko kumusekretari kumusekretari keretse bamekere kinikuve oya tuvuga ngo nakora akazi k'ubutekereza ntambunda mfite rwose keretse mfite karacini kovi rwose icyo kwiyongoza hano rwose uwagikoze ntabwo kimuvamo ariko hano njye n'uwakwiyongoza rigomba njye buriya kuko ntigeze ngikora njye nk'inkoni y'umusaza njye nagakora da nagakora ndavuga musekereza nari nabona ureshya nawe ariko ndavu waretse iriya manda yindi tucyamamaza tucyamamaza nashobora kuba perezida gucamo fresh biri gucamo atugeze nkaho turavuga ati reka tuganize abantu kwa Nyirangarama turi ukuntu biba bihagaze ukuntu biba bimeze kwa Nyirangarama bimeze neza nta kibazo ibintu byose birahari byose ni kuri Nyirangarama umutekano hano aba ari furu kabisa abasekirite ni zagara umutekano ni furu akarusho bagutanye maka ku mashusho bari bugende babona tugiye kugenda mufata akantu ibindi byose bagenda babibona ku mashusho kamera mara dufasha ugende mufata akantu twikomereza yaka tugeze aho bita base nk'uko muri kubireba za ntuza za gakenke ugende uhagarare hari ntugiye ikibazo za gakenke tugiye kugera ahantu hakunze kuba inyama uparika hariya tubanze twirira inyama ako poesiki twirira inyama kandi tuganirize n'abantu badukurikiye tugeze basi twende basi tugiye kurya inyama z'ahangaha ubu tugiye kurya ikintu bita kaboga ahantu icyo nababwira cyo haba ikintu bita brochette kuri make ebana umuntu udaheruka kurya kuri brochette ya turuwasa utageraho ni zazini z'inyamirambo mu kanya gato ngiye gutanga komandi hano brushe tuzana ahubwo mu kiganiro babibona zimwe za turuwasa
Il y a des choses. Haba burushete za make igi Kigali burushete kuri igihumbi hano ni twasayaka nange ndaryaho oya ryaho bitira ni sawa vuye naoza ndi buzunguzi nanasi twazimaze ndazimaze ubu ndatashye nanasi nini gura ngaye hangaha inanasi nini gura 500 400 ntoya inoya eshati cyatanu inyama bazizanye izi nangahe izi nyama ni 3000 zirashyushye ni 10 ana mukamwe twe yaka utaze fata kanari zawo ziraryoha oya zikwiriye nazizanye noneho ngizi sumutse ziriho nagatunguru nagasera aro babonye abazanye cause that izi hene nizi cause izi nizi iki izi ni uramenye ni bakubeshe mwe muretse urebe izi hene z'ariyotse nange ndaje nese cause itameze kimwe umva none kugira ngo mbere ari agasenda umva buri mu ubemo na duze igihumbi ngira ngo mwese umusaranganye aya mafaranga mwese ko mwazizanye uri muntu azane z'igihumbi bakagira nange ndaryaho twari imwe yakazi bazibare none mwirageza mu cyabanye makumbuzo uyu mugabo azi no kujya nawe n'izindi ebyiri uyabaye bigabanire aya mafaranga mwigabanye bahe mugende turacyakomeje n'urugendo tugikomeje rero gira abantu kuri kamera noneho twikomeza urugendo rwacu abantu nanyeruka kera reka dukomeze tugira ubavu niyo mpamvu twafataga twikomereza ibyo turi kumwe n'ubundi bakomeza bagenda babona show zacu